Nkaba mfite imyaka 18, mvuka mu mudugudu wa Karangara, akagari ka Canzagwe, umurenge wa Canzagwe, akarere ka Rubavu. Nkaba nakoreraga hariya ku Kanyamahoro. Nkaba naragiye muri Kongo nzi ko ngiye gukorera amafaranga. Twageze ahantu ho bita ku Kilimanyoka, batwikoreza amazi, batujana ahantu ho bitaga muri Nyiragongo ku Kanyamahoro. Bo bahita banga ko dutaha, badushira mu gisirikari ca Nduza ca Nyatura. Maze kwinjiramo, batujanye ahantu ho bitaga muri Nditi, dukoreramo imyitozo amezi 2, babona kutujana kurwana hariya Kanyamahoro. Iyo twabaga tugiye kurwana, General Justin yaduhaga amabwiriza y'ukuntu tugomba kwitwara ku rugamba, akaduhereza amasasu, ufataga machine gun akayifata, ufataga RPG akayifata, ufataga mortier akayifata. FARDC niyo ijaga irabiduha, twaja no ku rugamba ikatubwira yuko tuzatera u Rwanda. Twarangiza tukaja ku rugamba, tugasangayo FARDC, FDLR na bariya Barundi. Kubera twese iyo tugiye ku rugamba, twese baraducangaga, FARDC, Wazalendo, FDLR, twese baraducangaga, twese tukagwanira hamwe. Aho twajaga tugwana twatsindaga nga rimwe mu kwezi. Ahandi twaja kurwana tugasanga batwiteguye, bakatwirukangaho. Ingomere twageraga aho ngaho, habaga hariho ambulance ya gisirikari yahitaga ibajana mu bitaro by'i Goma, ahantu ho bitaga Isebeka. Ibi ubuzima nahuye nabwo muri Kongo ni ibibazo bikomeye cyane. Twabaga turi muri ayo mashamba, waba uri nko kugenda, wahura n'umugore ufite nk'amafaranga ukagamwambura, cyangwa shinga general wanyu akababwira ati: "Nabonye umuntu ufite amafaranga." Nijoro mukagenda mukamukinguza, mukagamwaka, yashaka no gutera hejuru mukamurasa. Urubyiruko ruri mu Rwanda, u Rwanda rwacu ni amahoro. Kuja muri Kongo ni ukuba wijanye mu rupfu, mu muriro. Ahubwo iciza bakomeza kuba mu Rwanda, bakiga amashuri, bagakorera u Rwanda. Nitwa Soroda Hatangimana Delphin, nkaba mvuka mu mudugudu wa Camabuye, akagari ka Rusura, umurenge wa Busasamana. Nkaba mfite imyaka 21. Nkaba narakoreraga mu cama c'Abazarendo Ikilimanyoka kwa General Mbokana. Nkaba naragiye mu gihugu ca Kongo ndagira inga. Maze kuragira inga, kuko habagaho icama citwa Nyatura muri Kongo, kiraza gitwara inga zo narindagiye, nanje barandwara. Bagenzi banje bo twari turi hamwe batatu, babiri barabishe, nanje bambitishamo ari ukunyica no kuba umusirikari, mbitamo kuba umusirikari. Tukaba twarakoreraga mu cama citwa Wazarendo kwa General Mbokana. Tukaba twarigiye ifunzo Ikilimanyoka, ari byo bita seye. Twari twarize turi abasoda 300, bakaja baratumita mu maburigade gatandukanye. Nje nzigarana na komanda mu état-major ya Mbokana. Ngaba narabaga kwa komanda Tomusi, ari wabaga komanda kije wa General Mbokani. Nabaga escorte ye, akaja arangurira amateni no kugendana nawe rimwe na rimwe mu gihe cagiye ngiwe mu rugo. Bakaba baratubwiraga yuko tugomba kurwanya igihugu cyacu cy'u Rwanda, turwana na M23 bayishinja ngo niyo, ngo ni Abanyarwanda bo turwana nabo. Arangije bakaja batubwira ko tugomba kuja turahura n'umuntu, icyo afite tugakimwaka, kugira ngo tubone uko tubaho, ku buryo twabona nk'isabune cyangwa n'ibindi bintu bitandukanye. Indambara nagiyeho ni indambara imwe, kubera kenshi na kenshi nje nasigaraga ku kivera ce. Nagiye ku ndambara imwe hano ku Kanyamahoro. Twagwanaga iyo ndambara turi mu FDLR na FARDC natwe Bazarendo, kuko bapangiraga hamwe twese, bakavuga ati nimba twewe ibatayo yacu ariyo iri bukubite mbere, FDLR ikaza kuturambura se, na FARDC nimba iraza kubarambura se, nayo ikaza kubarambura se, ikaza kubatsimbura, kubera ko munitions zose, amasasu n'ibyo kurya byabaga muri FARDC, n'izi mbunda zikomeye zo kuturasira inyuma. Ubwo nabonye ko ubuzima bubi bwo turimo ari mu kivera ndyamye, genda negeka imbunda ye imwe, yindi nja kureba bagenzi banje, kuko twari twaganiye ko turi mu buzima bubi, ko tugomba gusubira mu gihugu cyacu, kuko twavuganaga n'ababyeyi. Arangije ngeze aho bagenzi banje bari, yari ari babiri, turaganira, tubona ko twataha. Harimo bagenzi banje b'Abanyarwanda benshi. Inama nubagira, nibaze batahe mu Rwanda rwatubyaye, ni amahoro. Bya bindi byo bajaga badushuka ngo uramutse uvuye muri Kongo ukagera mu Rwanda bakakwica, ni ukubesha u Rwanda, ni ugusebya igihugu. Twe twaratashe, buno tumeze neza, nta kibazo, u Rwanda ni amahoro. Kariza kuba bataha twubaka u Rwanda rwatubyaye. Buno ushoboye kwiga uri kwiga, akazi ushoboye, ndagahato, ndakazi bagutegeka ko udashoboye. Wowe wenyine ni wowe wihitiramo akazi hano mu Rwanda. Urubyiruko bagenzi banje b'Abanyarwanda, birinde ba bandi badushuka batubwira yuko tugera muri Kongo tukabona ibyo twabuze mu Rwanda, batubwira ko tuzagera tukabona amafaranga, tugasahura ibintu byinshi. Barabashuka. Usiga ino uzi ko uvuye mu buzima bubi, iyo ugiye ngo usanze ubuzima bwiza, ahubwo ugasanga iyo wavuye ariho wasize ubuzima bwiza kurusha aho ugiye. Abanyarwanda bagenzi banje, urubyiruko mutari mwakandagira hariya mu gihugu cya Kongo, ntimukifuze kuhagera mu buryo butemewe. Bino byo kudushuka ngo dukore igisoda, ngo dukore akazi hariya muri Kongo, ndawe nashishikariza kujayo Umunyarwanda. Twe twabaga mwa guriya musozi guraho hamwe na iriya régiment, niho twaturutse tuvuye, ariko haracariho haduyi nyinshi, abanzi b'u Rwanda, ndetse abana b'Abanyarwanda bakaba babashuka bababwira ko baramutse batashe bakava hariya bakagera ku butaka bw'u Rwanda babica. Hariho uwitwa Rangunda, ariwe Kibongi, niwe komanda uriyo ku CMC na FDLR, akaba avuka hano mu mudugudu wa Camabuye. Hejuru tena hari iyi defense yacu, hejuru y'i defense ye hakaba hariho uwitwa Nshimiyimana Eric, nawe akaba avuka mu Bigogwe. Hano hari amazu menshi, hari nk'ingambi, niho abakomanda bose bari n'amadikota gose gari, haba FDLR, haba CMC, ndetse na état-major ya General Mbokani twabagamo ni hara kwako gasozi hari hamwe n'agara amazu. Hariho haduyi nyinshi icanze n'abafaridetse ndetse n'abazungu b'abarisi. Twe twabaga mwa guriya musozi guraho hamwe na iriya régiment, niho twaturutse tuvuye, ariko haracariho haduyi nyinshi, abanzi b'u Rwanda. Nitwa Soldat Ishimwe Patrick, nkaba naraturutse mu cyama cya FDLR, nkaba narinjiriye icyama ahitwa Ikibirizi, ni muri Rutshuru. Amafunzo nayakoreye aho bita Imuvo muri Masisi. Twize turi abasirikare 200 b'ama unité agiye atandukanye ariko ya FDLR. Twakoze amafunzo amezi 3. Ubwo rero twarasohotse, bagenda badushyira mu ma unité atandukanye, banshyira mu unité yitwa Golani 02 iyobowe na Lieutenant General Byiringiro Victor. Ubwo rero nkimara kugera muri FDLR, nasanze urubyiruko ruba muri FDLR nta buzima bwiza bafite. Ubwo rero nicyo cyatumye nitandukanya nabo. Amafunzo FDLR ikora, akenshi batubwira ko igihe kizagera tukafata u Rwanda. Ubuzima twari tubayeho nabi, nabanje kurwanira aho bita Igishishi, ni muri Rutshuru, tuva Igishishi turwanira aho bita Ikibirizi, Ikibirizi M23 dukubita tuvamo, turazamuka umusozi hejuru y'Ikibirizi aho bita Ibirundure, Ibirundure turahava naho dukomeza aho bita Gateku, turi kumwe na General Jean Marie, ni umujenerali w'abazungu, babita abazungu, akaba aba ahantu bita ku Mugozi. Iyo habonekaga nk'inkomere cyangwa se abapfa, rimwe na rimwe abapfa hari igihe babasigaga aho ngaho, inkomere zajyaga kuvurirwa mu bitaro bya leta ya Kongo. Ubwo rero babavuriraga hamwe, yaba FARDC, yaba Bazarendo, yaba FDLR, bose inkomere zavurirwaga hamwe mu bitaro bya guverinoma. Ubwo rero nyuma y'imyaka myinshi tubona ko ntacyo turwanira uru Rwanda tutazabigeraho, njyewe nkanjye ubwanjye nafashe umwanzuro wo kwitandukanya nabo. Idéologie y'Abazarendo na FDLR na FARDC binjiza mu rubyiruko ni uko bazi ko M23 bavuga ko ari Abanyarwanda baje bagiye gutera Congo. Niyo idéologie bagenda batubwira ko niturangiza gukubita. M23 tuzaza gufata u Rwanda, kuko nabonye bameze n'intwaro bafite n'amacakubiri n'ivangura, ntago bazabigeraho, ntago bashobora gufata u Rwanda rwunze ubumwe, rwiyubatse, ngo babishobore. Nshingiye ngewe uko mbibona, gushyira hamwe kwa FARDC, Abazalendo na FDLR, bananiwe gutsinda M23, ntibyashoboka ko baza gufata igisirikare cy'u Rwanda cy'ikinyamwuga kiyambazwa n'amahanga. Ubwo rero nkabashishikariza urubyiruko ko ibyo batazabigeraho, ahubwo bataha bagafatanya n'igisirikare cy'u Rwanda cy'ikinyamwuga, bagafatanya gutsinda abo bashaka guhemukira u Rwanda. Inama nagira urubyiruko ruriyo rukiri muri Congo mu mitwe, yaba FDLR, yaba Abazalendo, ndabagira inama yo kuva muri ibyo bishuko, bakaza tugafatanya n'abandi kubaka u Rwanda. Ushatse kuba umupolisi uba umupolisi, ushatse kujya mu gisirikare ujya mu gisirikare. Ubwo rero inama nagira ni uko bava muri ayo mashyamba, bakaza tugafatanya kubaka u Rwanda. Banyita Ajida Mugisha. Mu mudugudu, navuye mu mudugudu wa Kigezi, mu kagari ka Kagesha. Mfite imyaka 22. Navuye mu Rwanda twimuye inga ziba mu kibaya. Bari gushira imyaka igeze kuri 7. Bakaja baza gushikira inga zacu kuziba. Tuja mu Bazalendo, mu gisirikare cya Kongo. Tugira twebura ngo tugiye mu gisirikari kindi, ibyo twakibona abasoda tukagira ngo ni abasoda, naho ikibishe ari amacakubiri. Nuko bakubonaga uri induzi, uri umunyarwanda, bagira umwaka bakakwica, babona ufite izuru rinini bakaza kukwica kandi uri umukongomani mukorana. Hari uwo twabanagaho bitaga General Adaranga. Adaranga baravuze ngo akorana n'u Rwanda kandi ari umusoda akorera muri Congo, akorana na Mbokana. N'uwitwa Dasora, twari dufite umu PMF, nawe baza kumufunga gutyo, bamujana gutyo, nawe bamugezeho baravuga ngo ni umututsi. Akabera gabo twe turebye ko ari birebire, kugenda batuvangura, baducagura, bahugeraho uri umuturage bareba ukuntu uko usa bakifuza ko bakugira ute, ko bakumerera nabi. Aba baturage benshi barabicaga, bahura nawe waba uri kugenda bakakwica, bareba ukuntu uko usa bakakwica, kandi abantu basa bose. Ibyo nibyo byaduteraga umujinya. Tugeze dufata umwanzuro wo kugira ute, wo kubirindukira, tugaruka mu Rwanda. Turebye bene wacu ukuntu bari kubica tubana, dufata umwanzuro wo kugira ute, wo gutoroka. Nari ndi chief escort wa General Mbokani, tukaba twarabaga ahantu bita ku Kilimanyoka. Operasiyo babaga bapanze, operasiyo y'ibijanye n'imirwano, Cirimwami agatuma kuri General Mbokani, ninjye wari chief escort we, tukagenda duherekeje general, bagahamagaza imitwe yose y'inyeshamba ikaza, abakuru bose b'ishamba bagahurira he? Kwa Cirimwami. Kariya gasozi ka Kanyamahura karimo abana b'iwacu benshi, aba PMF bose baba hariya, na komanda ndetse ubamo bita Bahuma, nawe nta nu wa hano iwacu. Ukamanuka ukazamuka ukagera aho bita muri Nditi Tayiga, ukamanuka ukaza hano kwa Mama Olive, kwa Gaswahili, hakabamo abitwa ba Didi, bose ni abana b'aho ngaho, abitwa ba Nize, hari abana benshi cyane baba aho ngaho. Barashaka bose bagira ute? Bafite umwanzuro wo gute, wo.